Eyo, muraho neza? Muraho neza cyane. Ya, njye nitwa Justin Rakoze, naturutse muri Kigali TV Show. Ahangaha rero turi mu kiganiro aho turi kugenda tureba comment z'urubyiruko nyuma y'uko umwe mu rubyiruko rugenzi rwacu Badrama abaye ikigarasha cyangwa se akaba yavuga ibintu kuri politike asa nk'usatira politike. Ese wamubonye uti? Mbo icya mbere nabanza nkamucira imigani ibiri ikurikira. Hari umugani bavuga ngo umwana uhaza amena imbehe. Ikindi, hari umugani utarimo discipline nyinshi cyane, ntabwo ndi buwuzuze, ariko ngo utazi ngo ikimuhatse, sinzi ibintu ngo arebe igitsure. Aha, utazi ikimuhatse areba ni nyina. Oya. Oya. Aha, noneho ikindi kintu twabonye ni uko urubyiruko rwinshi mukomeje kuvuga ngo Badrama ni umwe mu bantu twizeraga cyangwa se twumvaga bazaba abantu bakomeye, ariko aka kanya akaba ari umwe mu bantu rwose u Rwanda cyangwa se igihugu cy'u Rwanda kiri kuvuga ati uriya muntu ni bwoko ki? Ni ikihe kintu cyaba cyabimuteye? Ese ubona ari igiki cyateye Badrama kuba yakora biriya bintu? Ni amafaranga cyangwa ni ibindi? Buriya ibintu muvuga ngo mwarakonfirimye, ngo abantu ngo murabizera, ngo mubona mu ubwenge, ikintu cyo nabonye, ubwenge tubona mu bantu cyangwa se icyizere bagenda baturemamo, anytime baba bagenda babidestroyinga bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Mbere na mbere, Badrama kuba biriya bintu yabivuze, njye ntabwo mbona ko yatewe n'uko ngo afata urumogi. Bajya bavuga ngo buriya umuntu asinda ikintu kimurimo. Rero biriya bintu ni ibitekerezo, ntitaye kuba ashobora kuba ari gukoreshwa, nitaye kuba ibyo avuga wenda ashobora gukora ibyo yitekereje. Ikintu cyo mbona cyo ngewe ni uko Badrama biriya bintu no kugaruka yiramanta agenda asaba imbabazi, biriya bintu biramuvamo, yabikoze abishaka nubwo yari kuba yasinze. Nk'ubu ngubu, nk'urugero, ntabwo nasinda ngo mvuge Igishinwa nakizi. Ariko bivugwa ko mu Rwanda hashobora kuba hari abantu bashobora kuba bishyura Abanyarwanda babaye ibyamamare, bakabishyura amafaranga angana n'25,000 by'amadolari kugira ngo babe bagambanira igihugu. Ibyo bintu byumva ute? Uko mbibona, Badrama buriya namumenye mu myaka myinshi igiye itambutse. Badrama muzi muri The Mane ayishinga, ariwo CEO wayo, agenda ayisigira murumuna we, yaje guhomba miliyoni zigera kuri 200, ubwo ni 140,000 na bingahe by'idolari, niba nibuka neza. Kuko ngo burya ngo ni n'umukecuru wari wamuteye inkunga. Yego, rero nimba amaze kubura aho yakuraga indamu, ibyo bigarasha bindi bishaka gusebya u Rwanda biri kumunyuraho nyine, yabaye icyambu. Muri football tuba ngo ni ibyambu, babonye icyambu nyine bagiramo bari kumunyuraho. Ariko inama namugira ni uko ibyo amaze gukora ishyano n'ubundi nasaba imbabazi, twe turababarira, u Rwanda rurababarira. Turi ababyeyi. Turi ababyeyi. Ubundi nagaruke, nabe wa mwana w'ikirara, agaruke mu Rwanda twubake u Rwanda. Ibyo ari kuvuga nta kintu byamumarira, ntaho byamugeza. Biriya ari kuvuga naze atange akora icyo bita clear version. Kwisubiraho ni amahirwe ajya atangwa haba muri gereza, haba ahantu hose haba kwisubiraho. Burya n'umunyeshuri uri ku ishuri mwarimu ajya amuha umwanya wo kwisubiraho. Ngaho tanga inama ku rubyiruko. Urubyiruko buriya ikintu nababwira, umuntu udashaka ko bamutera akanyafu ku nda nareka ibintu by'amafuti, muze dushake imirimo. Dufite byinshi twavuga. Bareke igihugu inda. Iriya ni inda mbi kandi ngo yishe nyirayo. Ibintu nk'ibyo ngibyo ntibabireke, baze twubake igihugu. Niba batanabishoboye bagende baryame nyine, cyangwa bajye ku muhanda babe ba bamfungure, tuzabafasha, ariko bareke gusarana u Rwanda, kuriya ni ugusonza nabi. No gusoza nabi. Sawa kabisa. Iyi yari Kigali TV Show, aho twaganiraga n'abaturage kugira ngo aho twaganiraga n'abantu bagiye batandukanye kugira ngo batubwire uko babonye Badrama. Ese kuba ari kumwita ikigarasha ni ibiki biri kujya mbere?